nababwiye ko yitwa Rahim Yarkan ariko akabazwi cyane ku izina rya Muniba Mazari Baloch yavuzwe itariki 3 werurwe mu mwaka w'1987 ni impirimbanyi yo muri Pakistani muhanzi umuririmbyi umushushanyi no mu modo akaba na ambasaderi wa UN uhagarariye abagore hariya muri Pakistan Muniba afite impamyabumenyi y'icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu bugene kuba rero umuririmbyi abikomora kuri se umubyara nawe wakanyujijeho ari umuririmbyi Muniba mu buto bwe yize mu ishuri rya gisirikare nyuma aza gukomereza muri college mu mujyi w'iwabo hariya muri Pakistan muri 2005 afite imyaka 18 gusa ababyeyi be bamuhatiye gushaka umugabo kurongorwa nubwo Muniba atabishakaga ariko igitsure cy'ababyeyi be cyatumye bamushyingira ku ngufu umugabo witwa Khurram Shahzad Shahzad yari umudereva w'indege z'ingabo zirwanira mu kirere mu gisirikare cya Pakistan ariko ubu ngubu asigara umudereva w'indege z'ubucuruzi zigenga muri 2008 tariki ya 27 Gashyantare nibwo inzira y'umusaraba kuri Muniba Mazari yatangiye we n'umugabo we wakoze impanuka ikomeye y'imodoka umugabo we kuko ari we wari utwaye yabashije kuyobora mu buryo bumurengera ntiyagira icyaba ariko umugore we iramushegesha mu buryo bukomeye akimara gukora impanuka Muniba yajyanywe kwa muganga amara imyaka 2 mu bitaro yitabwagaho ariko kubera ukuntu yari yaravunaguritse cyane yamuviriyemo kuba paralize mu gice cyose cyo hasi icyo gihe muganga yamubwiye ko atazongera kubasha kubyara atazabasha no kwicara ndetse no kugenda bitazashoboka kuva ubwo kugeza n'uyu munsi Muniba agendera mu kagare Muniba amaze kubona ko atazigera agira amahirwe yo kubyara yigira inama yo gushakisha umwana rera kuri ubu afite umwana umwe witwa Nael ivugira ko umwana ari byose kuri we yamufashije gukira ibikomere yatewe n'ubuzima busharire yahuye nabwo nyuma yo gukora impanuka nyuma gato yo kuva mu bitaro yakomeje kwitabwaho na nyina umubyara umwanya wose wa nyina akawumara yita ku mukobwa we ibi rero byahungabanyije cyane umuryango biba n'intandaro y'uko ababyeyi be batandukanye muri 2011 kubera ko nyina yitaga cyane ku mwana we imitungo myinshi irahatikirira bituma ashwana n'umugabo we baza gutandukana rero nyuma y'imyaka 4 uyu Muniba akoze impanuka ntabwo byahereye aho Muniba yakomeje guhura n'ibibazo umugabo yabonye umugore we ahuye n'ibyo bibazo atangira no kumubanira nabi aramutoteza cyane akagererwa mucyurira ko atazongera kubyara nandi mabi menshi kugeza ubwo bafashe umwanzuro wo gutandukana byemewe n'amategeko muri 2015 umugabo wa Mazari ahita yishakira undi mugore ntabwo byahereye aho ahubwo muri 2017 wahoze ari umugabo we yamureze mu rukiko asaba ko bamuha indishyi ya miliyoni 10 z'amafaranga yahariya kubera ko ngo Muniba yamusebeje mu binyamakuru ahari nyuma y'ubuhamya Muniba yatanze bw'ibyamubayeho byose ukanyuzwa mu binyamakuru bitandukanye yavuzemo ibyo guhatirwa gushaka umugabo ku ngufu avugamo iby'impanuka n'uburyo impanuka imaze kumushegesha umugabo yahisemo kumota akishakira undi mugore mu buhamya bwarakaje wahoze ari umugabo we arangije amujyana mu rukiko ikirego cy'uyu mugabo cyaje gufata ubusa kubera ko cyashyizweho iherezo muri Mutarama 2018 ikizaba rero nababwiye ko ntaho kijya nyuma y'ubwo buhamya bwatambutse mu binyamakuru nyuma y'urwo rubanza yaregwagamo n'uwahoze ari umugabo we iyo nkuru yabyo bwabyo yatumye abantu benshi bagirira impuhwe Muniba baramukunda baramushyigikira ndetse benshi bashima umutima ukomeye yagize nyuma y'uruhurirane rw'ibizazane yari amaze guhura nabyo ibyo byatumye rero Muniba Mazari abikimenywa na bose ndetse atangira kwiyakira ibikomere bigenda bishira gahoro gahoro atangira no kubura impano ze zirimo kuririmba no gushushanya nyuma akajya atumirwa ahantu hatandukanye agatanga ubuhamya bwe n'uburyo yongeye kubona umucyo nyuma y'umwijima uburyo yongeye kwigirira icyizere nyuma y'ibizazane ahageze hose agatanga ubuhamya ndetse bugafasha benshi
uko yakomezaga kugira inama abantu niko benshi bakomeje kumukunda no kumushyigikira biza no gutuma hari ibitangazamakuru byifuza kumwifashisha mu biganiro bitandukanye yaje guhabwa akazi na televiziyo imwe iwabo hariya muri Pakistan atangira kwigaragaza mu buryo buhoraho mu kiganiro yakoraga abantu baramukunda cyane kubona umuntu ufite amateka ameze gutyo wiyakiriye akaba ari nawe wigisha abantu kubaho bishimiye ubuzima byari ibintu byakoze ku mitima y'abantu benshi nyuma atangiye no kujya ashyira amashusho y'indirimbo ze n'ubuhamya bwe kuri YouTube akomeza kugeza ubutumwa kuri benshi ndetse bimufungurira amarembo ku ruhando mpuzamahanga muri kamena 2019 minisitiri w'intebe wa Pakistan aje kumva inkuru ye aza kumutumaho baraganira binamufungurira amarembo yo kwinjira mu kanama k'urubyiruko ku rwego rw'igihugu icyo gihe abifatanyaga no gushushanya yagiye amurika ibishushanyo bitandukanye mu mamurika amashusho ku rwego mpuzamahanga hari n'igishushanyo cyakunzwe cyane kigaragaza igitanda yaryamyeho kwa muganga Muniba rero n'umwe mu bagore bakomeye bizera ku munezero nyawo udashingiye ku nsinzi amafaranga izina n'ibindi ahubwo biri mu gushimira ubuzima bwose ubayemo yafashije benshi ro guhindura imyumvire abagiye bamukurikirana abanyurwa n'amagambo ye n'umwe mu bagore bahuye n'ibibazo ariko bakabasha kwiyakira abasha kumva ko ibyamubayeho byose byari bifite impamvu yabyo kandi ko byose byari mu magambo w'Imana Muniba cyo bavuga ngo ibitaramwishe nibyo byamugize umunyembaraga uyu munsi aza mu myanya y'imbere mu bagore bavuga ari kijyana ku isi Nema mpamvu twamugarutse mu bice bitandukanye hano mu nzu y'ibitabo nta kuntu rero uyu munsi tutagaruka kuri amwe mu magambo yahindura ubuzima igihe yavuga byo mwihariko mu gice cyayo cya nyuma abayasabye mwese nizere ko volume mwa Mariam Muniba yaravuze ngo shimira ibyo ufite kandi nubikora unyizere uzatunga byinshi uko ushimira ibyo ufite ni kutunga byinshi kurushaho Niba utabasha kunyurwa n'ibyo utunze ntuzanabasha no kunyurwa n'ibyo ushaka gutunga yaravuze ngo nshobora kuba mugaye nshobora kuba ntacyo nshoboye kubera umubiri wanjye ukomeze nshobora kuba mba mu kagare ngaragara nk'udashoboye imbere ya rubanda nyamwinshi ariko niba nyihumeye kuba bazima nk'abanyifite ubwenge nk'abanyifite roho nta cyambuza gukomeza kugira inzozi nini kuko byose biba bigishoboka yaravuze ngo twaje ku isi ntacyo tuzanye kandi tuzayivaho ntacyo tujyanye ubuzima rero nibyo dukorera hagati yo kuvuka no gupfa niba waraje ku isi ntacyo uzanye ukazanasubirayo ntacyo ujyanye uko wabubayeho kose uri mu nyungu yaravuze ngo ku isi yose ntanunganiriho nuri yufatira icyitegererezo umenye ibye ushobora kumirwa ntugahangayikishwe n'amakosa ukora nta udakosa kuri iyi si yaravuze ngo rimwe na rimwe iyo badahari bituma uba umuntu mwiza ntugahangayikishwe no kwisanga wenyine badahari buri gihe cyose ugezemo n'umugisha kuri wowe ntawamenya kuba baragutereranye ku buri nyakamwe bishobora kuba byihishemo amahirwe gakomeye wasanga ariyo nzira Imana ishaka kunyuzamo umugisha wawe Ibyo ndi bavuga ngo igakubaho udafite abantu n'ibintu ukunda kubera ko umunsi umwe ushobora kubibura kandi igakubaho udafite abantu n'ibintu ukunda kubera ko birashoboka cyane ko ariho Imana yanyuza umugisha wawe Muniba yaravuze ngo ujye uhora uzirikana kandi uhagaciro kwihangana kose wagiye ugira mu buzima aranavuga ngo ni wowe muyobozi w'inzira zose uzanyura makuri yese ni nawe uzajya no kurugendo ruzarangira amahitamo yose abari mu biganza bya byombi yaravuze ngo abantu benshi batekereza ko kuba bakikijwe n'abantu ari byo bizatuma bishima ntabwo kuba ugaragiwe na benshi ari byo bizaguha ibyishimo impamvu utekereza gutyo nuko hari icyo ubura icyo ngo ni ikimenyetso cy'uko utikunda bihagije ikizakubwira yuko wikunda bihagije nuko ibyishimo byawe bidashingira ku kugaragirwa na benshi cyangwa gutunga byinshi urishima kabone n'ubwo baba bahari cyangwa badahari urishima kabone n'ubwo byaba bihari cyangwa bidahari umuntu wikunda byuzuye arishima kabone n'ubwo yaba ari wenyine arishima kabone n'ubwo ntacyo yaba atunze yaranavuze ngo iyo ukikijwe n'abantu benshi bose babifuza kuhinduka
nawe ugaharanira kwigomwa byose byawe ngo bashimishe. Muniba arakubwira ngo ntabwo uzigera ushimisha bose. Ukeneye gufata igihe ukikunda wowe ubwawe, ukamara umwanya munini uri wenyine. Bizagufasha gusobanukira uburyo kwikunda ari umusingi w'ibyishimo byawe. Muniba aravuze ngo ibanga ryo kwishima no kwita no kunyurwa nibisigaye kuruta uko bita ku byatakaye. Ibanga ryo kwishima no kwita no kunyurwa nibisigaye kuruta uko wita ku byatakaye. Ibanga ryo kwishima no kunyurwa nibyo ufite kuruta uko wita ku byo utarabona. Yaranavuze ngo ujye witondere babantu baza mu buzima bwawe bashaka guhindura uriwe. Abo ngabo ntabwo ari abantu bawe banyawe. Umuntu wawe wanyawe ntabwo usaba guhinduka, ahubwo akwakira ukore. Yaranavuze ngo buri muntu wese ni intwari y'ubuzima bwe. Uko wabayeho kose bijyaba neza cyangwa nabi, ni wowe intwari ya mbere y'ubuzima bwawe. Aranavuga ngo ntugakore ikosa ryo gushora ubuzima bwawe ku bantu babi. Yaranavuze ngo igihe n'umwarimu mwiza kibasha kuyungurura byose birimo n'abantu bakugaragiye. Umara imyaka 12 mu kagare, nahuye n'abantu batandukanye, arabakubwira bati turananiwe, ntitwabivamo kubana nawe. Abo ndabakunda kuko bakubwije ukuri. Hari abandi batajya bakwegera ariko bagahora bakira n'umutima wawe, bagahora mu gicucucu cyawe, bagahora babaririza amakuru yawe ariko badashobora kwegera aho uri. Abo bantu kuri Muniba ngo ni uburozi kuri wowe. Abantu batagira ikintu bagufasha ahubwo bagahora babaririza amakuru yawe. Abo ngabo ngo ujye ubirinda n'uburozi ku buzima bwawe. Ni indyarya. Hakaba abandi bantu bigomwa byose bakabana nawe mu bibazo, bakaba bahari mu gahinda, bakaba bahari ndetse n'igihe byagenze neza bakaba bahari. Abo rero ngo nibo bantu ukeneye mu buzima bwawe, kandi ntibagombera kuba benshi. Nubwo yawe umuntu umwe ngo abahagije. Amagambo yose Muniba yavuze rekanya soreze kuri aya. Yaravuze ngo gukira ntabwo bituzaho, ahubwo bituvamo. Gukira bituruka muri wowe, ntabwo bituruka hanze ngo bikuze. Aranavuga ngo akayunguruzo k'ubutsinzi kari mu mubare wabo wabashije guhindurira imibereho. Muniba yaravuze ngo mu nzira igana ku ntsinzi hakora twe aho kuba njye. Niba ushaka kugera ku ntsinzi ujye uzirikana ko hakora twe aho kuba njye. Muri make iyo muri benshi, iyo mufatanyije, iyo mushyize hamwe, nibyo bikora ku rugendo rugana ku butsinzi. Ntabwo ari njye, ni twe. Rero n'amagambo meza cyane yavuzwe n'icyamamare Muniba Mazari. Abifuje uyu mugore nizere yuko tumushyizeho akadomo. Iri jambo rya gucitse wanyarukira kuri YouTube channel /TV. Yenda ukore subscribe tuye tubana buri munsi mu ijambo rya Hindura Ubuzima. Ushobora no kunkurikirana ku mbuga nkoranyambaga zindi Instagram na Twitter. Hose nitwa Dashimo 250.